Kumunsi iwejo ubwo ni ku itariki 11 nibwo nyakubahwa Paul Kagame cyangwa se His Excellency watorewe ku nshingano zo kuyobora igihugu cy'u Rwanda. Nanone ubwo yatowe ku majwi 99.5%. Umunsi wejo rero nibwo azaba arahira, nibwo azaba yimurika cyane arahira imbere y'abanyarwanda bose. Twamaje rero kugenda tumenya bamwe mu baperezida bagomba kwitabira iki gikorwa. Ubwo birumvikana ko ku munsi wejo indege zizaba zinyuranamo hijya hino, imwe imanuka indi isubira, imwe imanuka indi isubirayo kubera abashyitsi benshi batandukanye. Hagiye hatangazwa byinshi bitandukanye byatangajwe cyane n'umuhungu wa Museveni muri Uganda, agaragaza neza cyane urugwiro ndetse agaragaza ibyiza bitatse igihugu cy'u Rwanda ndetse anagaragaza ko ari umuvandimwe w'Abanyarwanda. Rero hatangajwe byinshi bitandukanye, ariko kugeza aka kanya hari ikibazo turiho twibaza. Nari buze guhita mvuga ngo ndi kugitinza, cyangwa se nari buze kuvuga ngo ndakivuga mu minota ya nyuma, ahubwo ni ikibazo turimo twibaza. Hatangajwe ibihugu byinshi bitandukanye bigomba kwitabira uyu muhango w'umunsi wejo, ubwo perezida azaba arahira imbere y'abanyarwanda ndetse n'abanyarwandakazi ndetse n'amahanga yose muri rusange, cyane ko hari abaperezida ndetse n'abami bazaba bahageze ubwo nkuko nababwiye indege zabo zinyuranamo. So rero mbere yuko tugira ikintu kinini cyangwa se tugira ikindi kintu gihambaye twavuga, reka mbaze mu ingingo we wakoze subscribe, kugira ngo ukore subscribe maze ibintu byose bigende neza. Ndakwinginze niba ari ubwa mbere ugeze aha, kora subscribe kugira ngo ujye mu bagize uyu muyoboro wa Rema Empire. Nge nitwa Rema, ngiye kubagezaho ikiganiro cyose uko kimeze. So actually reka tumanukane n'icyo kibazo nariho nibaza kandi kiriho kiribazwa n'abantu benshi. Tuzi ko igihugu cy'u Rwanda gikunda kudacana uwaka na Kongo ndetse gikunda kudacana uwaka n'igihugu cy'u Burundi, ariko aka kanya mu baperezida benshi bamaje gutangaza ko bagomba kuba bari muri uyu muhango. Hari abaperezida benshi turi buze kugaruka no ku magambo y'umuhungu wa Museveni muri Uganda yagarutseho, yatangaje ayandika ku mbuga nkoranyambaga ze, agaragaza cyane uko agomba kwitabira uyu muhango. Turi buze kuyareba ayo magambo nayahe, ariko mbere ya byose reka tubanze twibaze icyo kibazo, kandi na buri wese ahari ntekereza ko kwibaza icyo kibazo si ikosa, kandi kumenya kubera ko kwibaza akenshi ubukeneye kumenya. Hatangajwe abaperezida benshi batandukanye ndetse n'abami barimo perezida wa Guinea agomba kuba amaje kuhagera umunsi wejo, ni ibintu byagiye bigaragara cyane. Hari umwami wa Maroc nawe agomba kuba ahari, ni nawe yamaje kuba abitangaza ko uyu muhango agomba kuwitabira. Akaza perezida wa Chad, uyu muperezida nawe agomba kuba hari, yamaje kubitangaza cyane abigaragariza abanyarwanda ndetse n'abatuye igihugu cye ndetse n'abatuye isi yose, kuko imbuga nkoranyambaga ni wodi wa zigera hose ubasha kumva ubwo rurimi rwatangajwemo inkuru cyangwa se rwatangajwemo ayo magambo. Agomba guhita yumva ko perezida wa Chad agomba kubarizwa mu gihugu cy'u Rwanda ku munsi wejo. So rero n'abaperezida batandukanye tutibagiwemo n'abandi w'Ubufaransa ndetse n'abandi besh batandukanye. So deka tubanze tugaruke inyuma gato, murabizi ko ubwo perezida yarahiraga hari 2017 nyakubahwa Paul Kagame yararahiye, ubwo yarahiraga hitabiriwe no kuvuga ngo uyu muhango wa 2017 witabiriwe n'abaperezida benshi batandukanye. Aba perezida benshi batandukanye ndetse n'abandi abanyamakuru batandukanye bo ku nzego zo hejuru ndetse hitabira abatuye igihugu cy'u Rwanda ku rugero utapfa kwiyumvisha. Hari abantu benshi cyane wabonaga ko bishimiye igikorwa kigiye kuhabera. So rero aka kanya ikibazo turiho twibaza nk'uko nabibabwiye,
Kongo ni igihugu navuga ko kidakunda gucana waka ni igihugu cy'u Rwanda cause many factors zitandukanye. Hari abavuga za M23, hari abavuga za kimitwe iterabwoba. I don't know, sinzi ukuntu bijya bigenda kuko nago nyankunda kwinjira muri politique cyane, gusa nk'ibyo tubona kuri social media cyangwa se tubona byanditswe ku binyamakuru bitandukanye biba bigaragaza ko Rwanda rudakunda gucana uwaka n'igihugu cya Kongo. Ngira ngo murabizi ko Perezida Paul Kagame yagiye abazwaho ibibazo byinshi bitandukanye, yagiye abazwaho ibintu byinshi bitandukanye kuri uyu mubano we na Kongo. Uburundi murabizi ko ubwashize bafunze umupaka, bafungira abanyarwanda ku mpamvu zitandukanye. Ngo ni impamvu zabo, buri muntu wese yajya gukora ikintu because of various reason. Gusa igihari nuko ibi bihugu by'abaturanye nkuko perezida agomba kurahira, kandi bikaba ari navuga ko ari abavandimwe, ndetse perezida Paul Kagame akaba nagaragaza ko nta rwanga baba bafitiye, ahubwo bakeneye kwihuza nka Afurika kugira ngo bagire umusaruro batanga ku baturiye Afurika ndetse n'abandi bose basura Afurika. So rero igihari kiri kwibazwa, ese Kongo perezida wabo azaza cyangwa se hazoherezwa prime minister, hazoherezwa umukuru w'ingabo, hazoherezwa inde? Ni ikibazo turiho twibaza twese gitandukanye, tukakivaho tujya ku kibazo cy'u Burundi, tujya ku gihugu cy'u Burundi. Igihugu cy'u Burundi nacyo turiho turibaza, ese hazaza nde? Hazoherezwa perezida, hazoherezwa ministeri, hazoherezwa umukuru w'ingabo? Impamvu icyo kibazo kiriho kibazwa nuko kugeza aka kanya kuba perezida babashe kuba batangaza ko bagomba kwitabira uyu muhango, wo ku umunsi w'ejo ubwo perezida azabarahira. Abaperezida bamaje kugenda babitangaza ko bagomba kuhagera ku munsi w'ejo, indege zicaracara zinyuranamo hirya hino. Ni ukuvuga ngo mu bo tutabashije kubona banditse batanditse ubutumwa bwabo, harimo perezida b'ibi bihugu, harimo perezida w'igihugu cya Kongo ndetse na perezida w'igihugu cy'u Burundi. Ntago twabashe kuba twabona ubutumwa bwabo kugeza n'aka kanya, ntago turamenya ese ejo bagomba kuba bari mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa se bazohereza abagomba kubahagararira. Ibyo ngibyo ntago turabimenya, ariko uko buriya bugenda butya, uko bucya bwira, tugomba kugenda tubona amakuru kandi tukayabagezaho neza cyane ku gihe. So reka tukomeze n'amagambo yavuzwe n'umuhungu wa Museveni. Ni amagambo yavuze agira ati, yayanditse mu rurimi rw'Ikinyarwanda, azi Ikinyarwanda neza cyane neza, nuvuga abantu bazi Ikinyarwanda, azi Ikinyarwanda neza cyane, kuko sometimes usanga bari Abanyarwanda kubera igihe amateka igihugu cy'u Rwanda cyanyuzemo, ugasanga babaye mu bindi bihugu bikarangira babaye ab'ibyo bihugu, ariko akenshi ntago tujya dushidikanya ko baba bari Abanyarwanda. So yanditse agira ati tugiye gutaha tugiye kujya iwacu iwabo, tugiye kuza mu Rwanda iwacu iwabo w'intwari. Aya ni amagambo yatangajwe n'umuhungu wa Museveni, agaragaza ko agiye kugaruka iwabo w'intwari. Byumvikana neza ko yubaha cyane u Rwanda ndetse akubaha n'intwari z'igihugu cy'u Rwanda. Ngira ngo murabizi nyakwigendera Rwigema yari inshuti na se w'uyu muhungu, ndetse n'uyu muhungu wa Museveni abafataho nk'icyitegererezo nk'uko akomeje kugenda abigaragaza. So rero nuko nguko gahunda zimeze ku munsi w'ejo. Ndasaba umunyarwanda wese kumva iki gikorwa, akagishyira mu maboko ye, akagishyira mu mutima, akagishyira mu mutwe, ibintu byose bikabasha kugenda neza, kandi twirinda amakimbirane, ahubwo duteza imbere urukundo. Ndagusaba gukora subscribe niba waryohewe n'inkuru, cyangwa se niba wabaye interested n'ibyo navuze, n'ibyo nakubwiye, kugira ngo ibintu byose bigende neza cyane, uryo ubasha kubona notification zose zigenda zikurikiraho. So ndagushimira rero, njye wabagezagaho inkuru, nitwa Rema. Ciao ciao.